Okay, agafilme katuri kugatangiye barakwereka ruwacanye igicupa cya gaze hano arangije ahita aboherereza abafande hano bitegereje imbere yabo babona igicupa cya gaze bahita bafatiraho barirukanka bagira ngo ni igisasu gacwa we kumbu giteye yahise avayo abafande baraza bahita bitsimba hano ukurikira unarebe kumbu uyu nguyu uteye igicupa cya gaze rero yababeshyaga ntabwo ari icyo ngabo rero sasa arangije atangira gukora ibyo akora fasta afanyisha haraka basi yakuyeyo poseze yitonze rero sasa uko akurayo poseze barakwereka Aline wacu ni ufunze uru rutangira gukata ingufuri ya gavumenti wugacwa we barwita rwa rudomoro rwambaye nk'ininja neza abafande hano rero byarabacanze uko bibacanga Aline wacu anakujya ngabo rero sasa Aline wacu we nuko agenda kandi yitonze ararunguruka uwo ninde kandi Aline wacu arasatira kandi porampora urave kubiyi dunia rero sasa urunguru rukomeza gukata ako kanyuruba rurashoje nta gutinda ngabo Aline uko ahagaze hano rero sasa uru rwaramukingure we twagiye sha bahita bakarenga bitonze kamageshi nibwo uwitwa Rudomoro rero sasa atangiye gucikisha ifungwa hano egwana barakarenga ifungwa yacu niyo bita Aline ngabo rero we Aline garuka hano ja itsimbe hano ja ngabo yari itsimbye Aline rero sasa wana ako kanya abafande bacu bavayo ko kidaturitse se kandi niko reka turebe ukuntu bimeze barasatira bitonze wana bararunguruka babona uruginga hariya ntiruraturika none se byagenze gutera tujye kureba barasatira bafandi kumbi rwa Rudomoro rero rwabwiye Aline wacu ati rwose buretse gato mbanze ngufungure nayo mapingu maze rukura y'urufunguzo rw'amapingu rwitonze rutangira kumufungura rero sasa urave kubarara nk'aba ngaba abafande bacu rero darotere kote nabo baracyasatira bitegereza iki ni ikibuga twawe ibona bakoza ibyo bakozaho babura ntigituritse ngabo babonye urugi rw'iki rwa gereza babona rurafunguye rero sasa kwinjiramo ndani umugororwa kozi yakarenza we tumushakishe sha nubwo buryo basohotse kandi birukanka ngabo umurunguru uko ruri gukora ibyo byose rufungura amapingu harabo rwumvise rurarunguruka rwitonze mu gucunga neza harabaje maze ruhita rwitsimba neza cyane aba baraza bacaho ngabo wana kirabitegereza bariya nabo baratoroma icyo bita gutoroma arituka rengesha ndabona batoromye basi abo nabo bahise bafatiraho bariruka nka kibuno mpamaguru kandi very sharp and very quick uko biruka nka bafande nabo bageze hano rero sasa baraparika baritegereza ahantu hose barahiba baginga shabu bagiye kwiri dukomeza ariko barakomeza wana gusa hano aba nabo barakirukanka rero urave kubiyi dunia maze afande n'uwo bitaga kwerere bose ni abafande bageze hano afande wacu avuza icyo bita ubuduha cyangwa se ko yavugije aramu ako kanya mu kuvuza aramu dore abakomando ngo barisuka woga byara we uwo mukomando n'uwo bita niyo muremyi yarahageze ngabo rero sasa abakomando baje birukanka kibuno mpamaguru haraka basi ako kanya rero uko tuvuga ibyo byose bari bahashyitse uwo bita niyo muremyi wacu ndetse n'uwo bita Karumugabo bahagereye icyarimwe yarababwiye ati rwose basirikare umugororwa kazi aracitse ndagira ngo mugire gute ndagira ngo mumuhige kandi mumubone wowe nyura hano nawe unyure hariya hanyuma rero wowe sasa reka tugende afande amaze kugabagaba barakwereka ano darotere kote bano bakomeje kwirukanka kandi cyane nuko baza bahengeza dukomeza Aline we dukomeza nta gutinda ngabo wana uko baza birukanka rero
kumbi hano ku ruhande hari uwazaga. Wana niyo Muremyi ari gushakisha abaginga bagihira, niyo Muremyi arashakisha ahantu hose arahiba. Ibi ni ibiki? Abangabo niko bitsimbye ahangaha, uko niyo Muremyi ashakisha aba nabo baritsimba. Ngabo kiranunguruka kiramubona, ntabwo aragenda jo. Ako kanya nta gutinda rero sasa niyo Muremyi wacu avayo maze abanyuraho. Mu kubanyuraho rero aba nabo bahita banyura havuye Harakabasi. Kumbi afande nawe ku rundi ruhande aracyashakisha ahantu hose, gusa barahebye. Afande n'uwo bita nguki, n'uwo bita Gakwerere bafatiyeho. Ngabo barirukaza kibuno mpamaguru. Ngabo rero sasa uko bagenda kumbi hano hari uwigize ninja. Harakabasi dukomeze sha Aline we. Baje banyuranwamo karitsiye zo nizo, ikigaragara bari mu kigo ndani. Ako kanya babonye uwitwa Karumugabo. Mfasha ndabona umusirikare hano mujijisha ze muhibye. Ako kanya rero uwitwa Aline wacu yaraje asa nkaho bakubitanye na Karumugabo. Wana aganongasha Aline wacu afatiraho. Karumugabo wacu mukuza bari bamwiteguye, bamukubise ikintu rimwe mu mutwe ahita ajya hasi. Karusi wacu ari tugende ntabyo gutinda sha, bahita bakarenga kandi ntabyo gutinda. Ngabo bacapye mu guwo kabyara wi. Kumbi darotere kote niyo Muremyi wacu aracyagenda ashakisha abaginga barihera hiku. Ngabo uko bashakisha barakwereka rero uwitwa Kaserebe niwe wakoreye kuri gate uyu munsi. Nta mikino agira, nta kinishwa. Ngabo rero sasa kumbi bano baraje rero sasa gake Rudomoro ndetse na Aline mu kwitegereza neza barebye kuri gate babona hari uyu muntu Kaserebe wacu. Turabigenza gute rero sasa? Hari umuntu rero ye gushaka intosho mukubite, wowe ubugumye hano ndaje. Ati siko bimeze? Ati niko bimeze. Aline niko yakinero jinze. Ngabo kandi uyu bamubwiye ngo agume hano, gusa mu kwitegereza neza ku ruhande yabonye umukirina ku rundi ruhande rero sasa. Yungutse igitekerezo Aline ahita avayo, kandi bamubwiye ngo agume hariya. Ubyibuke neza Aline wacu arataka. Mwana uko yataka nanjye nako nguvuga ngo ukore subscribe uko ni ingenzi cyane. Aline wacu rero avayo yitonze aza tipito winga. Ngabo rero sasa nta gutinda araza hano ahita yinjira mu dustbin iri hano ndani. Arangije acengeramo. Umukirina uri hano rero sasa ntiyamenya ko hano hari uwagiyemo ndani. Kumbe umukirina twitegereje neza ni Rwamuhoza Patrick. Wana Kaserebe we hano umutekano ni wose, nta mpamvu yo kurangara. Muhoza Patrick nabo yaje kurura dustbin, icyo atazi nuko yitsimbyemo umuntu rero sasa. We buhagaze aho ngaho sha. Ngabo ufungura iyo dustbin. Kaserebe wacu aritegereza rero ntiyareba mwe imbere cyane, arabyihorera. Ngaho ugenda ndabona ari dustbin irimo imyanda sha. Ngabo rero sasa uwitwa Muhoza Patrick wacu nuko nguko yasohokanye ndi Aline wacu. Wana Kaserebe rero umutekano akomeza wukajije. Aba bahuriye ahangaha niko sha. Wabonye nabonye rwose. Dukomeza sha munkurikire sha. Nuko abafande bacu baje kandi bitonze. Ukurikira kombe kingi ko cyakaje rero nibuye. Ngabo kirebye Aline kiramubura. Uyu se kandi ayisajya hi. Ngabo wana gitereka ibyo gitereka kiza kureba. Kumba abafande bacu namo mukuza muri buno buryo byabacanze. Wana baginga sha baraducitse sha. Uko batabyumva neza barakomeza. Ukurikira unareba akantu ku kandi kumbi bageze hano rero sasa afande kwitegereza hakurya hari urwo babonye. Murabona uriya muginga ja baramubonye. Twatake. Abafande bacu bo nuko bahise baza batipito winga ubacakira umuginga. Harakabasi. Kumbe urunguru rwarashakishije rero mu guheba. Ako kanya nta gutinda rusubira inyuma rwirukasa afande yahita rufata. Urajya esa we wicika wa mugingo we nagufashe mba nagufashe. Harakabasi ikiraro nta kindi cyakurikiyeho. Nk'ufashwe nyine igisambo nigifashwe bahise bagitambikana muri buno buryo. Agafilimi kacu ni nako kagenze we. Imana ibande biri cyoroshye rero ndabakunda cyane. Cyaho.